Yesu ashimwe cyane, nishimiye kubana namwe. Yesu abaho umugisha, wagize neza ko wahisemo uyu mwanya wo gusabana n'Imana. Nagira ngo dusome ijambo riri mu Bakolosayi ibice bitatu, umurongo wa 18. Haravuga ngo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko bikwiriye abari mu mwami wacu. Bagabo namwe mukunde abagore banyu ntimubasharirire. Bana mwumvire ababyeyi banyu muri byose kuko ibyo ari byo umwami ashima. Base nimukarakaze abana banyu batabazinukwa. Amen. Muri iki gihe cya COVID-19 cyangwa se coronavirus, aho imiryango myinshi iri mu nzu nta kazi gakorwa, abagize umuryango bari hamwe bagomba kubana. Hanyuma nifuje ko tugaruka ku nshingano za buri wese mu bagize umuryango nk'uko Bibiliya ibivuga. Muri iri teraniro ry'abagabo ndi bufata umwanya munini wo kuvuga ku bagabo nk'abashinzwe urugo cyangwa se nk'abatware b'umuryango. Iyo tuvuze kuzuza inshingano, rimwe na rimwe hari ubwo abantu babaho mu ngo batungana intoke, wowe ntiwagize gutya, ntiwagize gutya. Rimwe na rimwe bigasa nk'abagabo basonewe n'amakosa yakozwe, bisa nk'aho yirengagizwa kuko aribo batware b'urugo. Ariko muri iyi nyigisho nifuje ko tureba umutware mwiza, ibi ntagomba kuba yujuje. Ndashaka kuvuga ibintu bitanu ku batware cyangwa se ku bagabo. Bibiliya yatubwiye ngo bagabo mukunda abagore banyu ntimubasharirire. Mu yandi magambo, nubwo haba habaye ikosa, ntimubatwaze igitugu, ntimubahuguzanye ubugwaneza. Kandi nibigera no kubana nabwo, ntiturakaze abana kugira ngo batatuzinukwa. Mu by'ukuri iyo umuntu atashoboye kuzuza inshingano nk'umugabo, abana baramuzinukwa n'abagore nabo bakabaho bashaririwe kubera imyitwarire yacu nk'abagabo. Abagabo bo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ndavuga muri Afurika, hari ukuntu imyumvire iramutse ihindutse hahinduka ibintu byinshi mu rugo. Niyo mpamvu nk'itsinda ry'abagabo dukwiye kureba imyitwarire yacu ya buri gihe kugira ngo turebe niba tudatera abana bacu kutuzinukwa, cyangwa se ngo abagore bacu bapfe kwihangana bahagume kuko twasezeranye ariko mu by'ukuri bashaririwe. Inshingano rero ndashaka kuvuga inshingano eshanu z'umugabo zatuma urugo rumwishimira, akaba akunzwe, akaba abana batamuzinutswe, umugore akabaho yishimye mu rugo. Icya mbere, umugabo akwiye kumenya ko ari papa w'abana. Iyo tuvuze papa w'abana, rimwe na rimwe hari igihe iyo dutekereje ko twabonye aho umuryango uba, tugahaha, tukishura amashuri y'abana, dutekereza ko byose twabirangije. Ariko umwana cyangwa se abagize urugo bagomba gufashwa mu mwuka, mu marangamutima n'umubiri. Igihe Imana yaha Adamu inshingano mu ngobyi ya Edeni, yamuhaye inshingano ebyiri: guhingira ingobyi no kuyirinda. Muzasome neza. Ntabwo Adamu yigeze agira esheke mu guhinga, yagize esheke mu kurinda. Guhinga yabikoze neza, ariko kurinda ingobyi byaramunaniye. Satani yinjira mu canzu tutazi neza aho kiri, atera ingobyi, hanyuma atera umudamu, aramuganiriza, bituma icaha cinjira, ingaruka ziba kuri bose. Kandi igihe Imana yaje mu ngobyi, ntabwo yaje ihamagara umugore kuko yahaye inshingano yari umugabo. Rimwe na rimwe hari igihe umuntu ahinga akajya gushaka amafaranga, akagera mazi ko mu abagabo turi abantu batekereza ibintu by'igihe kirekire, ariko mu by'ukuri ntiwibuke kurinda amarangamutima yawe mu bana. Ntumenye ngo abana banezezwa n'iki, bababazwa n'iki. Abakomeretse bo hari ubwo barerera abana babo munsi y'ibikomere bahuye nabyo, ukabona mu by'ukuri ntibariho baruzuza inshingano. Rero umugabo agomba kuba papa w'abana. Ese mu mwuka ubafasha gute? Amarangamutima bimeze bite? Ntuyakomeretsa? Mu mubiri utanga ibikwiriye? Reka ntange urugero. Uzi ko murabizi ko ikaramu igura amafaranga ijana. Ushobora guha umwana ikaramu ukayimuhana igikomere cyangwa ukayimuhana urukundo. Papa, niba umwana akunda guta amakaramu ku ishuri, ugahita umuha ikaramu ukavuga ngo akira ikaramu uzayite nk'uko wataye izindi. Bitandukanye n'umupapa yabanje kwicaza umwana akamubwira ati: mwana ndagukunda, ndabizi ko ufite kapasite yo kurinda ikaramu, uzayirinde,
nturangare, ube umwana mwiza ukamusengera. Izi karama ebyiri nubwo zose zigura ijana, ntabwo zizakora ibisa mu mitima y'abazihawe. Hari igihe tunanirwa kuba abapapa beza, hari igihe tunanirwa kuba abapapa beza ntitumenye ko tugomba kuzuza inshingano yo kuba abapapa beza mu gufasha abana. Hanyuma mbere y'uko umwana, imbere yo kuba papa, ntabwo mbabwire ko umwana yitegurwa muri ibyo bice byombi. Iyo ubyaye umwana ukamubyara mu mwuka utaramwiteguye, amarangamutima ukayakomeretsa, mu mubiri nubwo wamukorera ibitangaza bimeze gute, azahora yigunze, ntazigera yishimira bya bindi byose kuko atiteguwe neza. Inshingano ya mbere y'umugabo agomba kuba papa, kandi papa mwiza, papa udasharira, papa udatuma abana bamuzinukwa. Hanyuma inshingano ya kabiri, umugabo agomba kuba pasiteri w'umuryango. Nakunze umuco w'Abisirayeli, umugabo ni usengera ifunguro. Arabizi ko agomba kuba umutware, agomba kuba umugabo, agomba kuba papa wo mu rugo. Ubwo bisobanuye ko ibijyanye n'iby'umwuka bireba umugabo. Ese mu rugo iwawe Imana irahaba, mugira amateraniro ameze ate? Ese uri pasiteri w'umuryango, ni wowe bashakiraho iby'umwuka? Kimwe mu bintu binezeza mu rugo ni igihe yenda ngiye gufata urugendo, hanyuma madamu akansengera, cyangwa se ukabona n'abagize umuryango barabyifuza, kiba ari ikintu cy'ingenzi. Hari ubwo baba batakwizera ku kigero mutafatanya no gusenga. Umugabo agomba kuba pasiteri w'umuryango, agomba kumenya iby'ubuzima bw'iby'umwuka. Nubaha filime gusa, ukabereka uruhererekane rw'amaseri, filime z'amaseri, ntubategurire iby'umwuka. Umenye ko imbuto yose uri kubiba hari igihe kimwe uzayisarura. Ndibuka ko ahantu abana bacu bize primeri, umwana aje yambariye ku cuma agitera undi mwana mu mutwe, baramubaza ngo ibintu wabikuye? Aravuga ngo papa, ngo yatuzaniye filime z'abantu batera n'ibyuma, ngo nanjye nabaye the band. Iyo urebye imyitwarire y'abana, rimwe na rimwe hari ubwo biterwa n'uko ba papa batabaye ba pasiteri mu rugo. Ese uri pasiteri w'umuryango ku buryo abagize umuryango ari we bakwaturira intege nke bagize mugafatanya gusenga? Ese amateraniro yo mu rugo ayoborwa nande? Iby'umwuka bimeze bite mu rugo? Papa akwiye kuba pasiteri, niwe ushinzwe iby'umwuka mu rugo, niwe ushinzwe amateraniro, niwe ushinzwe gusenga. Bibiliya iravuga ngo menyereza umwana, toza umwana inzira akwiye kunyuramo, azarinda asaza atarayivamo. Nagira nkubwire ko nutatoza abana bawe gusenga, nutabatoza kubaha Imana, televiziyo izabatoza. Kandi nkwibutse ko indirimbo zica kuri televiziyo 80% zigisha ubusambanyi, n'amadese anime menshi ari satanike. Ibyinshi bikorwa na Illuminati, ibindi bikorwa n'abatinganyi, ibindi bikorwa ni abagatoza umwana iyo mico mibi akiri muto. Bo bazi gutangira umwana akiri uruhinja, bakamenya ibyo bamuha, akazakura ari umuyoboke wabo. Nutabatoza iby'umwuka, televiziyo izamutoza. Abakozi bari iwawe nabo bazagutoreza umwana, kandi bazamutoza ibyo utabasha kubakuramo. Ku ishure abana bigana badakijijwe nabo bazamutoza, abarimu bamwigisha nabo, na wenda bose si abarokore nabo bazamutoza. Niba utabaye pasiteri w'umuryango ngo umenye gutoza abagize umuryango kubaha Imana, yego ushobora guhaha umuceri, ushobora kubaka inzu, ushobora kubishura amashuri meza, ariko bakazakubana butifuza kuko imbuto wabibye ntabwo ari nziza. Toza umwana inzira akwiye kunyuramo, azarinda asaza atarayivamo. Umuhane mu buryo bw'ijambo ry'Imana, umutoze ube papa mwiza, ntubatere kukuzinukwa, ariko nanone ntuberekeraho. Reka ntange urugero. Iyo usomye neza Bibiliya, ntabwo Eli Imana yamwishe kuko yananiwe n'igikorwa cy'ubutambyi, yananiwe kuba umubyeyi, yananiwe kuba umubyeyi. Abana be barasambana, basambanya abagore baje gukora mu ihema, ibintu biba nabi, bimunanira gucyaha, bimunanira kuba papa, bimunanira kuba umushumba w'urugo, kuyobora abana be mu by'umwuka. Imana iramubwira ngo nzakwicana n'abana bawe, bituma isanduku y'Imana inyagwa. Eli yananiwe kuba umubyeyi, yarashoboye kuba umutambyi ariko ntiyashoboye kuba umubyeyi.
Ibi byose tugomba kubifatanya. Ugomba kuba umubyeyi ukaba papa, ariko nanone ukaba umutambyi, ukaba pasiteri, ukaba pasiteri w'umuryango. Indi nshingano ya gatatu tugomba kuzuza nk'abapapa mu rugo ni uko papa agomba kuba profeta, agomba kuba umuhanuzi. Ibundi mu bintu bizana ibikomere ni igihe wabwiwe ijambo ribi n'umubyeyi, umuntu ugufiteho ubushobozi, pasiteri wawe, umubyeyi wawe, akakwaturaho ijambo ribi rihita rigira uburemere bukomeye. Ngenza abantu benshi bafite ingingo banga ku mibiri yabo kubera ko bababwiye nda ni mugufi, ubugufi bwe bukamubera ikigeragezo, cyangwa se arabyibushye cyane kikaba ikigeragezo, cyangwa se arananutse cyane agatotezwa mu magambo, cyangwa bakamubwira ko iminwa ye itari myiza, mu kanwa ke adasa neza, afite amaso meza. Ibyo bintu byose bagiye bamubwira bikamugiraho kubera ijambo ryo kwatura. Iyo watuye ijambo rigira imbaraga, rigira ubutwari, rigira ubushobozi. Igihe cyose hatuye ijambo ribi rigira agaciro gakomeye. Niyo mpamvu ukwiye kureba abana bawe baturiraho iki. Mu isi y'umwuka niki watura? Niki watura ku bana bawe? Niki watura ku bagize umuryango wawe? Hari igihe umudamu aba agerageza gukora ibintu neza ariko hakaba hari ibyo atuzuza, kubera umugabo we aramubwira ngo uri igicucu, ntacuzi, nta ukora ibintu nabi, ntigera mushimira ikintu na kimwe. Bikagera igihe ubwenge bukibana, niho ujya ubona bigera igihe abantu bakagwara indwara zidasobanutse. Kubera iki? Yahungabanyijwe n'uko uwakagombye kumwaturaho ibyiza aratura ibintu bitabaho. Nagira ngo nkwibutse ko umugabo agomba kuba profete, agomba kuba profete, agomba kuba umuhanuzi, agomba kuba umuhanuzi kandi mwiza. Ese watura ibijyanye na Bibiliya? Amagambo baturiraho n'ameza ati buri jambo ryose uvuga ujye utekereza ko urivuga nk'ufite ubutware, urivuga nk'ufite nka papa mu rugo, kandi iyo rizagenderwaho. Iyo hagati y'umunsi umwe n'imyaka icumi, papa na mama nibo basitare abana bigiraho, nibo bantu abana bigiraho, baba bakwizeye ku buryo bumva akubwira ati nutawuze kunzanira indege aba yumva wayibona, akakubwira ati papa arakomeye ku buryo n'intare yayica, arakwizera. None niki watura uwo muntu ugufata gutyo? Niki watura? Kandi icyo gihe nicyo kigenwa azaba we, nicyo gihe karagiteri y'iforoma. Ibyo akwigiraho nibyo bizamugira umugabo cyangwa bimugire utari we. Bibiliya yatubwiye ngo bagabo mukunde abagore banyu, ntimubasharirire kandi ntimutere n'abana banyu kubazinukwa. Nagira ngo mubwire ko dukwiye kuzuza inshingano ya gatatu yo kuba profete, yo kuba abahanuzi, kandi tugahanura ibyiza, tukagerageza guhanura ibyiza, twe kuvuga ngo byacitse, twe kwatura ibintu bitari byiza, ahubwo tubaturireho ibyiza. Fata igihe usengere abana bawe, usengere amashuri yabo, usengere abagore babo n'abagabo babo, usengere abuzukuru. Ibyo gusengera birahari. Dufite igihe cyo kuba mu nzu yega kubera COVID, ariko dufite n'igihe cyiza cyo gusenga no kwatura ibintu bikomeye ku buzima bwabo tubana. Ni byiza ko tumenya kubaturiraho ibintu by'agaciro, kandi ibyo bintu bizababaho. Mu by'ukuri sinzi niba turi bwemeranywe hano, ariko njyewe nemera ko karande zibaho. Karande zibaho kubera uruhererekane rw'amaraso. Iyo bafashe umuryango wose bakawutambira nyabingi, uzahora uhura n'ingaruka z'ibyo bitambo byatambwe. Niba utihishe muri Yesu neza ngo ubuhoko ubucare mwigisha, uzahora urwana n'izo karande. Nzi imiryango myinshi ubona yitwara nka se na sekuru ariko yari ameze, ukabona n'uruhererekane rw'umuryango. Kubera iki? Bagize umutambyi mubi mu isi y'umwijima, hakwiye undi mutambyi mwiza yavuguruza ibintu. Niyo mpamvu kuba umutambyi ari ikintu cy'ingenzi. Hanyuma ikindi, indi nshingano ya kane, papa akwiriye kuba umurinzi. Akwiye kuba umurinzi, umurinzi w'urugo. Akwiye kumenya kurinda amarangamutima y'abo babana. Iyo tuvuze kuba umurinzi, ni ukumenya kurinda amarangamutima. Ushobora guhaha, ushobora kubaka inzu, ushobora gukora byose neza, ariko wananirwa kurinda amarangamutima, Satani akinjira akaba yakora ibintu bibi, akaba yasenya urugo, akaba
yakora ibintu bidasanzwe kubera wananiwe kurinda. Satani we ahora arekereje abategereje kubona icanzo gusa yinjiramo kugira ngo aba asenye. Rimwe na rimwe abantu abagore bajya mu bapfubuzi, ntimutekere cyangwa se abasambana baca inyuma y'abagabo babo, ntugire ngo hari ikintu baba babuze. Abafite imodoka nziza ntaba yashonje, ariko kuko afite umugabo atazi kurinda amarangamutima ye, bimwe wa mugabo yaruhiye, bimwe yaburiye umwanya, bikaba ari byo amusuzuguza kubera yananiwe kuba umurinzi. Ni gute urinda amarangamutima yabo mu bana? Ni gute urinda amarangamutima y'urugo rwawe? Ni gute urinda amarangamutima y'abana bawe? Ni gute utabakomeretsa ukaba umurinzi? Ukwiye kumenya ko kurinda ari ikintu cy'ingenzi kandi biri mu muhamagaro wawe, biri mu nshingano zawe. Ukwiye kumenya ko ukwiye kuba papa, ukamenya ukurera abana bawe, ukamenya uko umwana yakigwa no kumufata, hanyuma ukwiye kuba pasiteri, hanyuma ukwiye kuba umuhanuzi, hanyuma ugomba no kurinda amarangamutima. Ibyanzu byose wirengagije, ibibazo wanze gukemura, Satani azabyinjiriramo. Rimwe twari mu mahugurwa y'abubatsi ngo abadamu bavuga ikintu gitangaje. Baravuga ngo iyo wapfuye n'ikintu umudamu mukaba mutagikemuye, nubwo hashira umwaka azaba kibibitse, bizaba kiri mu marangamutima ye, kandi bigera igihe bikafekta n'imibanire na communication n'ibindi byose, kuko ibyo bintu bitakemutse. Niko imiterere yabo imeze. Hari igihe twirengagiza ibintu tugasiga ibyuho Satani azinjiriramo, kandi ibyo bintu bikazagira ingaruka zitari nziza, ingaruka zitarimo kubaha Imana, ingaruka zizasenya urugo. Ibyo bintu byose tugomba kubikemura kugira ngo umuryango ubeho wishimye. Bibiliya tubwiye ngo namwe bagabo mukunda abagore banyu, ijambo rivuga gukunda rirakomeye ku kigero Kristo yakunze itorero, hanyuma ntimubasharirire. Tuzaraganwa n'abagakiza, ni bagenzi bacu, ntabwo dukwiye kubasharirira. Ntabwo bakwiye kubaho, abana ntibakwiye kutuzinukwa kubera imyitwarire yacu. Dukwiye kumenya ko ari inshingano zacu kubaba hafi no kubarinda. Nagira ngo mbwire abagabo bankurikiye ko Imana ifite umugambi mwiza wo kutwubakira ingo. Iyo urebye ingo zirasenyuka, iz'abapagani n'iz'abakristo. Iyo urebye ibibazo biri mu ngo, ntibireba ngo uvuga mu ndimi, ngo uri apostle, bishop, uba muri korale cyangwa ukora umudiyakoni. Ibibazo nta n'umwe bisiga, biterwa n'urufatiro wubakiyeho. Dukwiye kuba twubatse neza nk'abagabo, twuzuza inshingano zacu, tuzi ko ari twebwe Imana yahaye kuba umutwe w'abagize umuryango. Rero hari umunsi umwe uzahagarara imbere y'Imana, Imana ikubaze uko wujuje inshingano zawe. Hanyuma n'igihe bikomeye, ni byiza ko usubira ku Mana ukayibwira ati, Mwami, inshingano wampaye zirankomereye, mpa imbaraga. Icya gatanu, inshingano ya gatanu muzo nari navuze, ni uko umugabo akwiye gutanga byose. Gutanga byose, hano hari mu ihurizo rikomeye. Ni gute watanga byose kandi udafite byose? Iyo tuvuze byose, ni mu bice bitatu: mu mwuka, mu marangamutima no mu mubiri. Umugabo agomba kumenya ko ibyo byose agomba kubibazwa. Hanyuma wibuke ko Imana ariyo yubaka urugo. Niba ari Imana yakubakiye, ukwiye kuyigaruka yo kwibwira ati, ko wampaye inshingano zo gutanga byose, nkabazwa byose mu rugo. Umuntu umwe yigeze kuduha urwenya aravuga ngo abadamu n'abana beza, ushobora kuba urimo serumu mu bitaro, agahita akubwira ngo nubwo uryamye aha nta makara ahari, akakubwira ngo nubwo uryamye aha ngo umenye ko umwana bamwirukanye ni Minerval, kandi arabona uraryamye. Ariko nyine kwifuza k'umugore kuzarangirira ku mugabo. Abagabo Imana yabaremye kugira ngo batange byose, ni umutwe. Iyo rero Imana yagushizeho kugira ngo utange byose, ugomba kumenya ko Imana ari ifite byose, ukayigarukaho ukayibwira ati, Mwami, yewe ndi umutwe w'umuryango. Mu ijambo rimwe, kuba turi abagabo ntibitwibagize ko hejuru yacu hari undi mugabo tugomba guha raporo y'urugo buri munsi. Abagabo hari ukuntu turemanye icubahiro, tubyibone. Nabonye umwigisha umwe yavuze akantu gakomeye, aravuga ngo umugabo ngo ariyemera ku kigero, ngo nubwo yaba afite mu nda hanini, ngo yagiye mu ndorerwamo ngo abone ameze nka ba bantu baterura ibyuma.
ku buryo nubwo yaba afite uruhara ariko yagiye mu ndorerwamo ngo ahita abona ngo ari inyogosho nziza igezweho. Ni nk'uko turemye, hari ukuntu abagabo twiyemera, hari ukuntu tutemerana, hari ukuntu tuzi ko ibintu byose tubizi, ariko bagabo bagenzi banjye dukwiye guca bugufi tukiga, kuko ibyo tubazwa birakomeye. Niba usabwa gutanga byose ukaba udafite byose, ko umuntu atanga icyo yahawe, ese ahubwo wowe wahawe iki? Ababyeyi baba baguhaye iki? Uzi ko abenshi babarereshije ibikomere, baduhaye icyo bari bafite, ariko twebwe tugomba gutanga ibyiza. Ni gute watanga byose kandi utarahawe byose? Urasabwa kudasharirira umugore wawe, kandi papa wawe siko yari ameze. Urasabwa ko abana bawe ubaha urukundo kandi wowe ntibaruguhaye. Nagira ngo nkwibutse ko nta utanga icyo atahawe. Niba papa ataragufashe mu ntoki ngo agutembereze, agukinishe, ntuzabikorera umwana wawe. Niba papa wawe ataraguhaye agaciro, bizakugora ko uha agaciro abana abo ubyaye cyangwa abo mukorana. Iyi nshingano nayo tugomba kuyuzuza, tugomba kumenya ko turi abantu bagomba gutanga byose. Ibi biradusaba imbaraga zo guhagarara neza no kumenya icyo tugomba gukora mu bwami bw'Imana. Bibiliya yatubwiye ngo bagabo mukunde abagore banyu ntimubasharirire, kandi namwe bagabo nanone murere abana banyu mubigishe kubaha Imana, niba bazinukwe. Ibibazo biri mu muryango, ntekereza ko abagabo duhinduye imyumvire ibibazo byinshi byakemuka mu muryango, turamutse twujuje inshingano zacu. Twe kurebera urugo mu guhaha no kugura imyenda no kwishyura minerivare z'abana, ahubwo twibaze ngo iyi minsi ntikwiriye kutubera igisubizo cyo kwicara tugakosora ibyo twishe. Ese twakosoye ibijyanye n'iby'umwuka, amarangamutima twakomerekeje dushobora kubigarura? Ese tubasha gutanga urukundo? Imana ni iya mbere mu rugo rwacu. Tugomba kumenya ko ibyo byose ari twebwe tubisabwa kandi tugomba kubitanga. Bagabo bagenzi banjye, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, mumenye abo tugomba kuba bo n'icyo tugomba gukora. Tumenye ko Imana izatubaza umuryango yaduhaye, dukwiye kwigarukaho buri munsi. Reka nsubiremo ngira nti, hige yuko turi abagabo, twibuke ko dufite undi mugabo. Dukwiye kuba guha raporo buri munsi, tukamubwira uko urugo rwaramutse, tukamubwira ibidashoboka, tukamubwira ibidukomereye, tukamubwira buri kimwe cyose. Kandi yiteguye kubana natwe, yiteguye no kudufasha igihe cyose tumugarutseho, tumusaba imbaraga kugira ngo adufashe. Bibiliya yatubwiye ngo mukunde abagore banyu ntimubasharirire. Abagore benshi bihanganiye ibintu bikomeye, bihanganiye ingeso zikomeye, kandi rimwe na rimwe tuba twumva turi mu kuri, twumva nta kibazo dufite, twumva duhorana ukuri, twanga ko bakora ku cyubahiro cyacu. Yego, ni byiza ko batwubaha, ariko natwe tugomba kuzuza inshingano muri ubu buryo butanu, kandi Imana izabana natwe. Abana bacu tumenye ko ari cyo gisekuru kizadusimbura. Nigeze kumva agakuru k'umupapa yafata papa we nabi, hanyuma umwana we arabibika. Igihe papa we nawe yari ashaje, amuzanira imyenda icitse, papa we aratonga, navuga ngo mwana wanjye kunsuzugura narihaye. Ahubwo atari ko najyaga mbona sogokuru muha imyenda ishaje, nkaba nzi ko ariyo baha abantu abapapa bakuze. Imbuto yose ubiba hari umunsi umwe uzayisarura. Niyo mpamvu ukwiye kuba imbuto nziza kugira ngo bizakugarukire, kandi mu mwuka, mu marangamutima no mu mubiri. Igihe cyose ubibye imbuto nziza uzasarura ibyiza, kandi nubiba imbuto mbi nayo uzayisarura. Icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Niba udaha umwanya abana bawe ngo mukine, muganire, museke, musenge, umenye ko igihe uzaba warashaje, abana ntabwo uzigera ubabona. Uzasarura aho wabibye. Birashoboka ko umugore wawe atakubona, utamuha umwanya, ariko umenye ko igihe uzaba ushaje ni wowe muzaba musigaranye. Icyo gihe uzaba ukeneye ko akwitaho mu gihe utarimo kumwitaho muri iki gihe. Imbuto yose ubiba uzayisarura. Niyo mpamvu ukwiye kwiga kubiba imbuto z'indobanure, kuko imbuto yose ni ihame ry'umwuka. Ntabwo wava mu isi udasaruye aho wabibye. Niyo mpamvu dukwiye kwita ku ngo zacu, tukamenya, tukagira icyerekezo cy'igihe kirekire,
tukabasha gusenga no kubana neza n'abo tubana, bizatubera umugisha ukomeye igihe cyose tuzabiba imbuto nziza. Nagira ngo dusengane, hanyuma twibuke kuzuza inshingano zacu nk'abagabo. Imana izadufasha, ntabwo yaduha urugo ngo ye kuduha uburyo ruzagera ku ntego, ariko tugomba kumenya ko ari twebwe Imana yahaye inshingano kandi tugomba kuzuza. Imana iguhe umugisha wagize neza gukurikira uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu turisengeye nk'abagabo, turasenze ngo ubuntu bw'Imana butubeho, turasenze ngo imbaraga z'Imana zibe mu ruhande rwacu, ibyo twishe, intege nke twagize zose uzitubabarire mu izina rya Yesu. Utwezeho gukiranirwa, uduhagarika ahakwiriye, imbaraga zawe zibane natwe, uduhe ibihe byiza kubwo kwera kwawe. Urakoze, sengeye abagabo bose kugira ngo bashoboze kuzuza inshingano zabo, babashe gukora ibikwiriye mu bwami bwawe, mu izina rya Yesu. Amen.